Yo, what's up, ladies and gentlemen? How are you? It's your boy, Mr. Zins, Papa Africa, the president of comedy, the industry of laughter, the package of a joke, the hilarious one. Aha! Yeah! Umeze after se Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, nizere ko mumeze neza, of course, ni umuhungu wanyu, Mr. Zins, Papa Africa, the president of comedy, I told you. Narababwiye, haha! Uno munsi ugiye kubazana umuntu bita Marina! Na! Legion, the real beat. One! So what's up, guys? Nizere ko mumeze neza, of course, nanjye meze neza. Ino ndirimbo tugiye kuvugaho bayita Okay. Yande ya Marina na Region. Abantu batazi Region turaza kumuvugaho nitumugeraho. Man, Marina ngenda mukunda pe. Mukunda none hano ho nabyemera, ntabwo nabihakana. Ni ukuvuga ngo Marina ni umuhanga, sibyo? Marina ni umuhanga, ni mwiza, ni mwiza, ni mwiza, ni mwiza. Sorry. Ni umuhanga, ni mwiza, azi kuririmba, sibyo? Twaranabibonye ahantu hose yagiye aca muri za The Mane n'ahandi, nubwo nyine ntacyo byamumariye byarangiye. Sorry, nako nari mbitiranyije. Marina nubwo ari umuhanga, nubwo azi kuririmba, nubwo ari mwiza, ariko Marina nta kwizera agira. Man, Marina ko mubona kuriya nta kwizera agira. Ntabwo yizera abantu. Niba mugira ngo ndababeshyire, munyumvire nka kano gace. Sinizeraga ko ari wowe uzanjyana. Ibaze sha muntu mukaba mukundana ariko atizera ko ari wowe uzamujyana. Ibaze ibyo bintu. Mukaba mukundana, umusohokana, umujyana ahantu hose, amahoteli ya danger, ukamwereka inshuti zawe, ukanamuperezanta iwabo, ariko mu mutima we akajya avuga ko atari wowe uzanjyana se. Ibaze ibyo bintu. Murumva abagore batari aba kera. Anyway, ariko Marina nubwo atizera abantu, Marina yizera Imana. Sure, reka mbiprove ukuntu Marina yizera Imana. Marina yizera Imana nubwo atizera abantu. Nkuko nabivuze, Marina afite impano, ni mwiza, azi kuririmba. Sibyo? Ikindi, Marina ntabwo yizera abantu ariko yizera Imana. N'ikimenyimenyi ko Marina yizera Imana, iyo agiye gusaba ikintu cyangwa iyo ashaka ikintu, arasenga akagisaba Imana. Sibyo? Niba mugira ngo ndababeshye, nimwumve kano gace. Narabisengeye ngo nzakubera umugore. Ariko Marina nubwo amasengesho yose yasenze, na n'ubu nta mugabo arabona. Hari umugabo wa Marina muzi se mwebwe? Ya nawe nzi. Nubwo n'amasengesho yose yasenze, na n'ubu nta mugabo arabona. Nawe hari uwe muzi? Njye ntawe nzi. Ahubwo nyimite nibaza se, Marina kuki atabona umugabo? Ese wenda asenga Imana yaba yari asenga Imana itumva, ni amasengesho atarenga plafond? Byarancanze. Ariko nko kumumotivatinga Marina nk'umuhanzi ngewe nkunda mwiza, ndagashyiramo nyine. Marina, nko kumoto niba unukore no video nko kugutera motivation, ukomeze usenge kuko iby'Imana biryo warambiwe nako warambije warambiwe yatashye. Marina, komeza usenge, ariko wasenga wagira ntacyo mwijeje. Ariko mbabwire impamvu Marina ntacyo mwijeje. Man, niyo Marina agendera mu kigare. Marina ni mwiza, azi kuririmba, aririmba neza, ateye neza. Ibyo gutera byo ntabwo ndi sure, sibyo? Kuko iriya ntuza iriya ntabwo ari nziza, nabeshyaga. Aririmba neza, afite impano, ateye neza, sibyo? Ariko Marina ikibazo cy'Imana, agendera mu kigare. Nimwumve ukuntu agendera mu kigare. Nibazaga ko urukundo rutabaho, ariko wowe warunshyizemo, ubu ni wowe nibonamo. Ariko Marina nta gahunda agira kweri. Ewe, ibaze umuntu araje aturutse iryiriya, nawe uturutse iryiriya, araje agushizemo ibintu wese ubyemera. Ubwo Marina hari gahunda agira? Hayo arajagaraye. Marina rero, nutareka ibintu byawe byo kutagira gahunda, nongere mbisubiremo, Marina, nutareka ibintu byawe byo kutagira gahunda, nongere mbisubiremo, Marina, nutareka ibintu byawe byo kutagira gahunda, nzagutwara iki se mwana, ko ari uburenganzira bwawe? Urakomeza tu. Aho ubona menye ko nta gahunda ugira, nanjye ndaje ngo uhamagare tujye gutera amabuye ku karere. Yee! But anyway, nkuko nahoze mbivuga, man, Marina azi kuririmba, Marina afite impano, Marina ni mwiza, man, Marina. Ariko ikibazo cy'uno mukaritasi, yitiranya abana n'abantu bakuru. Ngaho nimunyumvire namwe. Finally, ubaye mon bébé. Ni gute umuntu w'umugabo mugiye kubana wifata ukamwita akabebe? Ibaze umuntu w'umugabo mugiye kubana ngo ni akabebe kwe, ngo baby, eh? Ubumwe bwenda muri kumva nta kintu bitwaye, muri kumva nta kibazo, kubera wenda ari kuvuga ngo ni ibazo babaye babiri bataba utu bebe. Ariko rero natwe abahungu dufite ikibazo, man. Ejo bundi nabonye ukabona urumara, ukabona aho ngaho uri umuhungu w'umusore, urumva akaboko, ituza, icyanwa cya danger, bakaguhamagara ngo bebe, nawe ukitaba ngo karame. Ewe, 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 abagabo bari abakera. None ikintu cyambabaje, urumva, ejo bundi njyewe, man, njya kubona, urumva, njya kubona mbona Imana umujama. None ikintu cyambabaje, man, yari yicaye muri Range Rover, bro. Range Rover, muzi ukuntu iza modoka ari iza danger. Yicaye muri Range Rover, man, sibyo? Noneho yicaye muri Range Rover, man, yari umutipe ufite amafaranga ye, telefone nziza, ubwanwa, akaboko, agatuza. Ngiye kumva numva umukobwa aramuhamagaye ngo bebe, bitese? Nacyo ngiye kumva numva ngo ni byiza, chéri. Ewe, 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 umuntu w'umugabo, man, bakakwita bebe ukabyemera, man. Namwe ariko mujye mushyira mu gaciro, muhindure ibintu, man, eh? Niba ufata umuntu, niba umuntu umukunda, mwita izina rifatika, Vuga ati my mvubu, my nzovu, my ngona. Nyine yita umuntu, man, ibizina bya danger bifatika. Wowe rita umuntu, man, ngo ni akabebe. Fata nyine nk'umuntu, niba ufite nk'umukobwa ukunda, uvuga ati ngo wowe, ngo uriya ngo ni imvubu yanjye, eh? Niba umuhungu nawe mukunda, vuga ati uriya ngo ni ingona yanjye, eh? Niba umuntu muri kugendana mu muhanda, uri kumwita ngo ha imvubu yanjye bitese, ha imbogo yanjye bitese, niho azahita hava ya ndirimbo nitubona mu muhanda ngo dore imbogo, dore imvubu, dore imbogo. Mushaka amazina yo kwita abasheri banyu meza. Wowe uhora ufata umuntu ukamwita akabebe, mwita imvubu, mwita ingona, mwite isatura. Tubona mu muhanda ngo dore isatura, dore imvubu, dore imbogo. Hey, reka mbabwire ikindi kintu cyose. Marina hari ikintu kimwe namukundiye muri iyi ndirimbo, ikintu cyo kubagira inama, cyo kutavuga ngo muzata. Kano kantu naragakunze, kano kantu. It's okay, ntacyatuma dutana. Akantu naragakunze, ni ukuri karimo ubutumwa. Ntimugatandukane n'abantu mukundana. Niyo mwagirana ibibazo, mujye mwiyunga, mubyigeho, musubirane. Kandi iyo uri kubagira inama gutyo, uba umaze gutandukana n'abakobwa 27. Ubu muri kwibaza ngo none se? Ariko namwe mujye mushyira mu gaciro. None se wagira abantu inama z'ibintu utabayemo? Nyine natandukanye n'abakobwa 27, ubundi niyo mpamvu ndi kubasangiza ubutumwa, abwira ati nyine nimukundane. Hagati aho naragenda ndibutsa iyi ndirimbo rero bayita Okay, ni iya Marina n'umutipe bita Lee John. Abantu batazi Lee John, mwibuke indirimbo za Jay Polly, hari akajama yabanzaga kuvugamo ngo Lee John, kariya kagabo niko kazikoraga, noneho katangiye kuririmba. Rero hari abantu bazi ko ari indirimbo ariyo karirimbyemo. Hari indirimbo bita ngo Kamwe, nayo karirimbyemo, hari n'izindi gafite. Ariko n'umugabo afite ijwi ryiza, sibyo? Ariko ikibazo cye, man, ukuntu aririmba, aririmba ibintu biterekeranye. Ubwo nimunyumvire namwe. Nzakurinda baguca apeti, ni wowe mwari nzahoza status. None se ubwo apeti yo ku biryo na status zo kuri WhatsApp muri telefone bihuriye he? Bihuriye he? Ibintu yaririmbye ni nko gufata ukagereranya indege n'ishu, cyangwa ikibiriti n'inyanya. Reka nawe n'isoni akanabiririmba ngo nza kurinda baguca apeti, niwe mwarinze aho za status. Si ibintu bihuriye he? Nahoze mbivuga, ibintu bye nta bwenge burimo, nimba bunarimo ni bukeya, bukeya pe. Wenda nanjye nyine ntabwo ngira, ndabyemera ko ntabwo nababirwa umuntu tujya tuyingayinga mu bwenge, tujya kubunganya, kandi bashobora kuba ari hasi ho gatoya, right? Anyway, mushobora kuvuga ngo wenda ngo ni John, ngo namwishyizemo, ngo ni umuhanzi mushya, cyangwa ngo ntabwo yari asanzwe ahanga, ngo twumve n'ibindi bice. Okay, mwumve n'aka ngaka nako. I want to take you to London and you make me proud to be Rwandan. Ngaho ibyo bintu nimubimpurize, ntabwo bananiye. Ubwo irondo ntiryivanze n'ibisambo, ubwo irondo ntiryivanze n'ibisambo. Ahubwo mwebwe umva nyine rero ibyo bintu ngo I wanna take you to London, you make me proud to be Rwanda. Ubwo si ibintu bihuriye hehe? Ntabwo se mbivuga, uno mutipe nyine yandika ibintu biri mu ubwenge bukeya. Hama rero turi gusoza, hari ikarago nagira ngo mwumve, noneho mumbwire ikintu gasobanuye. Ubu ni pata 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 pata. Ubwo imbata zijemo gute? Batazijemo gute? Ngo nta nubwo nyina anashobora kubiririmba, ariko uko bigenda uko ariko kose abantu ni abahanga, sibyo? Ukuntu ari abahanga rero, ngo nyembaye nkemutse ngiye kubikurikira. Yo, ladies and gentlemen, how are you doing? Na ya twagarutse, ni ba bahungu, ni Zinziland Team, ni ba bahungu nyine ngo tutagira tutaryama, ba bandi mu nako ntabwo reka no kuye tutaraye niki si mwese mubyumva rata. Okay, indirimbo rero twabazaniye ngo ni indirimbo bita Okay. Iyi ndirimbo ariko nanjye yantunguye mwabantu. Iyi ndirimbo nari nsanzwe nyizi nanayireba tu, ariko ntabwo nari nzi ko bayita Okay. Nizere ko atari njye njyenyine ufite icyo kibazo kabisa, ko twari turi kuyikora ngiye kumva numva ngo tugiye gukora ngo Okay. Bavuze Okay ngira ngo agiye guhita akurikizaho izina ry'indirimbo, kumbe ngo niyo ubwo yari yarangije kuvuga izina sha. Iyi ndirimbo rero guys, mugende kuri platform ya Marina niki mumusure, murebe niba ariho iri, muyishakishe itoroshi. Nimubona n'itoroshi butari kuyibona, muhite mujya kwa Li John naho mumurike, wenda mwabona muyibonye da, ntawamenya. Ariko bose muhasure niki kandi niki nyine ibikorwa byabo se nabakangurira kubikunda, kandi n'ubundi musanze muzi yuko bavutura. Ntago najya kubashishikariza kubireba kuko n'ubundi ibikorwa birivugira, ibikorwa byabo ni byiza, mwebwe mubikurikirane n'iki n'iki. Tugaruke rero iwacu Zinziland Channel, ariko n'iki n'iki ntabwo mubona n'iki n'iki n'iki, mugaruke n'iki twongere tuhatwike ibiririmbo bishyashya. Ubu ntabwo tuzongera gutuma hari indirimbo imara umunota umwe igisohoka, ni umunota umwe, bwo izajya igira iminota 5 natwe tuyiriho gutya. Ubu nta kongera kugoka. Ubwo rero mwebwe mudufashe gusangiza ibikorwa byacu n'iki n'iki, mwongere n'iki n'iki, mukurikirane channel yacu n'iki n'iki, ubundi hashye koko. Ariko mwebwe ntabwo mubona yuko twagarukanye ama harya abandi bagarukana amavuta, twebwe ntabwo mubona yuko twagarukanye ikinywage? Ariko ntabwo mubona ibinywage ahantu hose n'iki n'iki. Guys, thank you rero. Ubwo ngubwo nta n'iki n'iki, nta kongera kutubura. Urumva twebwe ubu twagarutse, urumva ni gutya.